abantu benshi bakunda guhura n'icyo kibazo disa abadamu benshi gusa reka tujya dukomeza dufatikanye turebe yuko hari icyo byafasha hari n'ahantu hambere h'ingenzi ku mudamu ndetse no ku gitsina gore muri rusange hanyuma rero ndashaka kubabwira ngo mbamaze amatsiko rwose ibi bintu nibyo kandi cyane nshuti yanjye uzaba umugore mwiza singiye kuvuga n'ibindi byinshi bizakubyarira wowe uzaba umbwira turabasuje cyane bakunze b'umurimbo TV tubahaye ikaze assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ku bayisilamu mwese aho muri ku isi hose mu bice bigiye bitandukanye by'isi abatari abayisilamu namwe cyane ku murimbo TV ari channel y'abantu bose abanyarwanda n'abumva ikinyarwanda tubahaye ikaze kandi tubifuriza kugubwa neza tubihaye ikaze kandi tubifuriza amahoro ya nyagasani abane namwe aho muri hose mu bice bigiye bitandukanye dusaba imana ko yaborohereza abo bitameze neza hanyuma rero dusaba ko mwakomeza mugakurikira umurimbo TV mukora like mukora share cyane cyane abatarakora subscribe mugakora subscribe abashyashya nitwa Sauda hanyuma rero mbahaye ikaze nanone mbisubiremo ndanabakunda cyane cyane nkuko bisanzwe ariko nkunda kubisubiramo cyane cyane nkunda abadamu by'umwihariko biruseho kubera yuko burya umudamu ni umuntu w'ingenzi ni umuntu ukomeye Imana izi impamvu yamuremye umudamu wabaye mwiza urugo ruba rwiza ibintu byose bikagenda neza hanyuma rero badamu babyeyi bagenzi banjye ndi imbere ya kamera mbazaniye n'ubundi imfasha mibereho reka reka mbyita kubera ko abantu benshi bagiye banyandikira bambwira bati rwose shangazi cyangwa se Sauda cyangwa se tantine banyita bitandukanye bambwira bati dufite utubazo n'utuntu n'utundi nyine bagenda bambwira utuntu utundi ahangaha nari ntarabereka umuti ushobora kufasha kuri infection urinary abantu benshi bakunda guhura n'icyo kibazo disa abadamu benshi gusa reka tujya dukomeza dufatikanye turebe yuko hari icyo byafasha hanyuma birusheho kugenda neza umuti mfite hano nabateguriye ni umuti ufasha kuri infection urinary ukabyoroshya cyane kabisa cyane cyane abatafite izana barenze uranakira kabisa ugakira burundu kabisa ugakira pe ibyo mbabwira mbifitiye gihamya hanyuma rero abafite izabarenze ntago wabikora rimwe ngo bite birekera ahubwo ukomeza uhozaho nzababwira n'ibindi byinshi ushobora kugenda wungi usimburanya hanyuma bikagenda neza ugahora donc ukashora kumara nk'umwaka imyaka ibiri gutyo byarahagaze bikongera bikagaruka ariko burya haba hanini impamvu zituma bigaruka nazo reka tuzazigarukeho tubivire imuzira imwe ariko reka mberetse ibintu bishobora kubafasha kandi mukamererwa neza cyane si ibyo gusa ntabwo ari byo bya infection gusa ahubwo ufasha nepfiriya mu myanya myibarukiro ko hamera neza haka abantu bagira umuhumuro utari mwiza hari abantu bagiramo imihumuro nyine mibi akenshi iterwa na infection hari abagira iterwa na infection hari n'abandi usanga akubwira ati nta infection mfite pe ariko umugabo wanjye ambwira yuko ba hatameze neza hanuka rero niba ufite icyo kibazo abenshi ngenda mbabwira ngo mujye mukora isuku yimbitse hari n'ahantu hambere h'ingenzi ku mudamu ndetse no ku gitsina gore muri rusange hanyuma rero reka dutangire ntabatindiye uyu muti ntago ndi bubereke uko mukora nge singiye kubereka uko mukora ahubwo nge ndabibasobanurira dore hano uzajya ufata amazi ibirahure ibingibi ibirahure bibiri bitatu ibi birahure bitatu ubitekemo umufungo nk'abantu batagira teyi rwose yabatwari duturanye nge mfite teyi nyinshi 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 cyane hanyuma rero niba uzigura no mu isoko kuko ntabwo zihenda agafungo kaba kagura makeya 200 gutyo 300 cyangwa 100 sinzi hanyuma ugafata agafungo kamwe ka teyi ugashyiramo ibirahure bitatu ibingibi binini by'amazi hanyuma ukabitogosa byamara gutogota ukabifata ukabiyungurura wamara kubiyungurura ugafata bino bitunguru byawe ibitunguru onyobra cyangwa se ibitunguru by'umweru murabibona ibitunguru ukabikata cyangwa byaba byiza kurushaho donc ukabikatisha kumaga keza ukakata ukagenda ukata duto duto ugakata duto duto noneho
wamara gukata duto duto ugafata bino bitunguru byawe yamazi yateye yashu yahiye nyine yamaze kubira ukayayungurura wamara kuyayungurura ugafata bino bitunguru ugahita ubishyiramo wamara kubishyiramo byamara iminota 15 birimo mu mazi ashyushye nyine yabize yateye ugafata ibiyiko tuvuge n'urugero ukuntu uzajya ubikoresha uzajya ufata ikirahure kimwe mu gitondo uku ukatiremo igitunguru kimwe cyangwa se niba ari binini ukatiremo igice cyacyo ugishyire mu mazi nibimara iminota 10 cyangwa 15 ufata ikiyiko cy'ubuki ushyiremo nurangiza nyine uvange numara kuvanga unwe mbere yo kugira ikindi kintu uburya cyari cyo cyose mbere nyine yo gufata ibya mu gitondo numara kukinywa ahasigaye rero bya bindi nakugira inama yuko wowe ushobora kubishyushya nyuma hari abantu bashobora kuba bafite uburyo bundi bwo gushyushya sawa ariko niba uzi yuko uri bushyushye kuziko ubirekere mu isafuriya wabitetsemo saa sita uze kugenda wongera ubishyushye bishyuhe gusa gato ntibyongere kubira ko biba byabize nurangiza uyungurure ikindi kirahure ukatiremo ibitunguru numara gukatiramo ibitunguru umwe ubwo ni saa sita nimugoroba wongere umwe ikindi gikombe buke usibe umunsi umwe wa kabiri wongere wongere usibe undi munsi wa kabiri wongere ni ukuvuga ngo ugomba kubikora kane mu cyumweru iyo minsi ine mu cyumweru niba kabisa uri umuntu wenda ushobora gutinda gukira pe bizagufata uzabikora mu gihe cy'ukwezi uzaba umeze neza cyane kandi mujye muduha feedback mutubwire muti ibintu mwatubwiye byarakoze kandi ndabyizeye cyane cyane kubera yuko nababwiye ko ibyinshi yongeye ko bibaho ubuhamya ndabanza nkabigerageza sibyo nkabigerageza nkabikorera ubushakashatsi nkamenya ko koko ibi bintu ko abantu babivuze cyangwa se ibi bintu bimeze gute nibyo cyangwa sibyo hanyuma rero ndashaka kubabwira ngo mbamaze amatsiko rwose ibi bintu nibyo kandi cyane ngiye kubongeraho kandi ibi bitunguru jo ubifata ubikure muri ya mazi nurangiza ubikatireho urunyanya rubisi nurangiza ukatiremo kokombure nurangiza urye ubihekenye nyine ubirye niba ufite indimo ubishyire ubwo ni ukuvuga ngo niyo salade y'ibitunguru by'umweru inyanya mbisi kokombure n'indimu nshuti yanjye uzaba umugore mwiza singiye kuvuga n'ibindi byinshi bizakubyarira wowe uzabumbwira uzabona impinduka kandi nziza ku buzima bwawe wishime uryoherwe kandi nicyo nanjye mbifuriza ndabakunda cyane rero ndabasabira ko Imana yakomeza ikaborohereza ikabakiza n'ubwo burwayi by the way umuntu akabaho yimereye neza ukajya witerera akabariro nta kintu kigutangira cyangwa se kikuvangira Imana ibahe umugisha mukomeze mugira amahoro ya Nyagasani ndabakunda cyane ciao ciao